Evangelista Evo. Evangelista Evo. Evangelista Evo. Nagukubita nagukubita inzoka. Bonanire ndamushaka ngo mwiyame ndamukenengera wabugwisi. Imirimo nkavunika cyane ubu koko muzamugororera kimwe nanjye iturize ndaza kubyitaho ibya Jimmy ndabyitaho ntabwo azongera kukuvunisha turakira wa mwana we ujye ukurikiza inama z'abantu ujye ukurikiza inama za mama wawe ukurikiza inama za mukuru wawe soma ariko umenye ubwenge wumvise umenye ubwenge umenye ubwenge ibintu wigize ntabwo ari byo nagaribyo ubwo papa kararyoshye kararyoshye ariko nubwo karyoshye karyo umuntu yakoze akose papa koko ubwo ari ukuntu koko mba ntagerageje kwe ngubu kuva mu gitondo wakoze iki niba amasagire sibwo utashye sibwo nkora iki mbere nari nabahari uyu ntabwo uri umwana umva mugabo wa ndakumva umugore mwiza kisaho mbere nari mwana wanjye karame mama uyu ni murumuna wawe Jimmy, uyu ni mukuru wawe. Ndabizi mama ndabizi. Ugomba kumwubaha. Asini mama wundi ubugira wundi mwubahe gute. Nzajye mu mesera se. Oya singubwiye ngo mufurire. Nese nzi mbigenza. Ugomba kubyuka ukajya kuzana amazi. Urikumva mwana wa? Mama nawe rwose urakabye. Mwana wa wanze kumva inama nkugira. Wanze kumva inama nkugira. Ndikumva bitari kunjya. Ndi nyoko wakubyaye. Nyamwanga kumva ntiyanze no kubona uzabona ishyano uri Rwanda. Mama nabirenze. Sumara ndumukurene. Namasaranga menshi. Abara se baratashye. Ari mu bitaro yabaye intere. Rwema ari mu bitaro. Ese ubwo ni wowe utabizi? Rwema umuntu umaze iminsi itatu mu bitaro gute utabizi? Kandi ngo mwisiwe muri inshuti. Sizi iki gihe niko zimeze n'ubundi sinakwirwa mbyitaho. Wandangira iwabo. Urashaka iwabo. Iwabo rero ngereranyije n'ukuntu se ari umunyamahane w'umwirasi. Sinanakwirwa nsunitsa y'utuzuru. Noneho mbaza ngo umukobwa we. Umukobwa we? Yigize itorari ngo ataha mu makaro reka ntiwarora ubundi se wabwirwa n'iki abo bakubise Rwema icyo bamuhoraga ni ubwirasi bwase
bigize abakire ubwo rwose ahubwo winantesha umwanya umbwira ibyo ururaruko kuko nta nubwo njya dutekereza umva njyewe icyo nkeneye no kugira iwabo barere ikintu nakubwira kugira ngo udakomeza kuntiza ko mfite gahunda ngombwa ngiye kukubwira ibara ry'igipangu n'igipangu cy'icyatsi amakaro n'umweru nawe urabyumva mu bakire kata kata gutya rwose uko byoremo tambi kurahita uhagera sawa ubwo twagiye kandi ariko mfite igiceri cy'ijana cyo kiruzuza uyu mufukara igiceri cy'ijana ngomba kugira hamwe tukarya tugahaga n'abana tukabarariza ndetse rwose tugomba guhahamo tukarya tukamera neza uramutse ukora kubiswera nta mukiriya ntaki mbega mbega arambiraga ko nanjye rwose ibi bijumba nari mashye reka ngende nongereho ngure n'imboga kuko ndabona nsigaranye ahangahera nsigaranye igiceri cy'ijana reka njye kugurira imboga umugore uyu munsi agomba kurya kamera neza akaryoherwa none se nahashye hano tujumba rero kandi ndashaka n'imboga hano rwose turaguhereza imboga ndabona ufite ibintu byiza kandi ufite amafaranga make aringaniye avamo imboga ariko se amafaranga umuntu w'umugabo ubwo washobora gutunga umugore reba buri kimwe mfite nga umufungo ni ijana intoryi ni ijana n'inyanya ni ijana buri kintu cyose ayo mafaranga ijana urabona yagura cyangwa nakwatse imboga zihwanye n'ayo mafaranga yanjye ijana kuko ibijumba byo ndabyiza ni ubwo nkeneye uburisho arizo mboga nkeneye karoti nkakenera intoryi nkakenera imboga zose zirangana n'inyanya byose ndabikeneye ariko abatiriri mutana no guta umutwe mutekereza uburyo mwatesha abantu umutwe izi ibyo buri kimwe cyose ni ijana ariko kuba ari wowe ubu tutazagenda hano hirya ukajya untera umwaka ndaguhereza karoti imwe urutoryi rumwe igitunguru kimwe urunyanya rumwe urabyumva fata n'aka gasenda gaturusha ibyo byaka bitunge imunda yawe kuko abacuruzi ari nta bwenge bwanyu ubu tutunuma utungutu ariko se abagabo amafaranga azanye isoni akuri nakiri wabonye hari ibindi reka nkwereke reka kukugora ubu utazi nzaguhahira akiri ijana ryawe ugira ngo nanayiheruka gase yego oya gase mu gasubire rwose kanyima sha wari kuza abafungi baba ahangaha eh uyu munsi ntubatinye igisubizo rwose cyabonetse nabone karabude yane rero ndakumva muzene ubu mu rugo nta mahoro ukecuba araho pe yabaye inguma ahubwo none ugira ngo nyoko ajya asaza yabaye inguma nasaza nanjye yaregeye mu kubitaho akajisho navuga ariko ni inkumi rwose ariko namwe ndabona ntaho murajya rwose urukumbuzi mbazi narinzanye mfite rwose ndumva uzi ikintu kizanyica ni icyaka ni inyota inyota nayo turaje tuyikemure kuko hariya ku matara rwose akantu karaboneka ibijumba bireze ibishyimbo bireze imyumbati ariko icyaka kiri mu mudugudu hariya byihore ariko ubwuje igisubizo kirabonetse oya rwose gasomo wongere wumve neza ukuntu kari kameze ntacyo uribwira se sha ndavuga gutya ariko ntimugire ikibazo ndimo ndabitegura neza rwose
Kautara mutwereka. Nabyo biri muri gahunda ariko kubera bitarasobanuka neza ntago nahita mbashora muri ibyo kandi mbona bitaratungana neza. Ariko yo reka mbwire ndakumva. Hariya kumuturanye. Hahandi munsi y'iwacu. Ndahabona cyane. Wa mugabo ufite inka nyinshi. Yego. Afite ukobwa sha. Nibyo se? Afite ukobwa ufite amabodo. Ugenda ucunda. Uburyo ni bumoso? Sha, aho ngo yaje kubisigisha ndavuga ntiwamuhansubiza umusore ntabwo cyanjika. Noneho mwara mushimye hakiri cyane rwose ushatse. Nakagucike. Uriya nakagucike. Ubwo rero kuva nahigereye murabizi ntabwo mwabyaye ikirwane. Ndabizi rwose, ndahabaye rwose. Erega naribyaye neza cyane. Ahubwo se ugira ngo rimwe na rimwe ahubwo ntaba ari aha n'ubu wajya kubona ukabona araje n'ubu rwose wajya kubona ukabona araje hafi ahangaha. Cya mwana wanjye nawe ni cyo kubwira ubigira bwangu ariko kukutinze wazavamo ikigwari uyu hamwe n'ubufasha bwanyu cyane. Ndizera ko nta na kimwe kizananira. Ziko Marise iyi rwose ndakwemera cyane. Ikibazo ni uko gashizemo oya n'akandi karaza ntugire ikibazo. Damu rero karama mbwa rwose rwose reka nkubwire buriya ibyari byo byose murabizi uko tubayeho. Ako ari umugabo naho mbaye nubwo dusuzugura bada mbona tuzakira. Impamvu mbona tuzakira ufite umwana ngo ni biri naraza ubwenge afite ubwenge pe nabwo afite ubugo ry'umubwaje. Umva mugabo wanjye umunyarwanda yaciye umugani ngo amahirwe y'inkosi yo yagaca yego umuhungu wacu biri narazakira. Papa ndakumva umwana wanjye. Nawe mama karame umwana wawe mumure rwose tuzakira ndabyizeye. Ubu nanjye ngomba gukora cyane nahinga nkata saa kumi n'imwe z'umugoroba ariko icya mbere ni ugukora nkiteza imbere nk'uko papa ampa urugero. Umva mwana wawe ntabwo nzabaga iburyo kufatira iburyo. Urakoze cyane mugabo wanjye. Rero nubwo inzu yacu yaguye tugomba gukoresha ibishoboka byose kugira ngo inzu yacu twongere tuyisane tuyisubiremo. Urikumva mugabo wa? Ndakumva neza cyane. Kandi ngukundira ko uri umugabo uzubwengerega. Arega burya nubwo nk'agacupa ndaratekereza. Nise neza. Twise neza. Berinari Berinari abandi baragenda ngo barita ba Eric ngo banjirike nawe mbayo ngo. Erega nicyo nicyo ngukundira sheri nicyo ngukundira. Kandi n'ubundi twabiganiriza ukuntu twatiganiriza cyari kiryoshye. Nicyo ngukundira ariko burya nyagasani nyagasani afite ukuntu azabigenda tuzakira pe tuzanabaho neza kandi tunishime tunabyoherwe n'ubuzima. Sha nakubeshye rero. Ese igikote wagendanye ku zuba? Sha ahora ni iki se kumpamagaye nditiruye umuhungu wari wanjye nari nagiye mu bukwe ndyambaye. Ese bagendana mu bukwe? Ikote ko nabonaga rwose bandebya nta nabemeje yombara costume se sha cyakoze costume se nayikura cyangwa cyo mu bakire genda meze uteze meze neza. Iyi ibintu bibaye uri nk'iwacu ntange na mu nzira mu hano ubona ibikone birimo ntange na yose nyirimo ni yera ni imari ibyo byose ushaka wabihana bikaba ibyawe. Abyo mu nzu zise oya kanguka tukabubanamo nge nawe usaro bimbwa bishaka mbwa se nini urana kuba nta icano nkawe yana nyine ukaza tukabubanamo twibanira gihore nibwira ukintu nchakiraga ese tebya samize neza ntungu ani byazo bya papa ngayo izo bafaranga ari ngiye ujya kuri sha nabyo rwose maze kunabe. Okay akoze kuza da nzi ko tari bunazi ntabwo nabwo kuza hagati aho nyine mfite ikintu ashaka kukubwira. Ukigikira sha usara byakirara nta kibazo nabwo
hari umuntu nakunze. Kurangane wumva se urare nicyo gukundi ajya wajya wumvishe neza ibyo twaze tuvuga munsi ngiye nabishye ubisuramo amagambo avuze ndavuze nyine waradushimishije akoze ibintu nyine byiza icyo ugize ute icyo cyo ngukunda siko muze se rakane mpamo nyine tugaruka yamubwire shafite umuhungu umva naramukunze ariko yanavuzeho mbihera mbimubwira kandi aravuze ngo aramufite nahize ngo ngo nkubwire araha ndamukunda ariko we ntabyaze akagegera umwana ubu se wabuze kubwira umuhungu ko umukunda ubuse mbashe ayaya uzi kubura umukobwa ajya kubwira umuhungu ko umukunda reka ntabwo umugeni namubwire n'umuhungu ndagukunda kora ibikorwa bimwereka ko umukunda we atubwira ari nk'aho se ngo wakemera ubuhe ibikorwa bagukorera urugero ari nkanjye se yewe se ari nk'aho ufite umukobwa ugukunda sibyo akutabizi amunda nge banki wakora iki nge ndi nka uwo muhungu niba ari wenda asengera runaka nge kari kari ku iperu najya mpica akinjira mureba yakwica mu ntenga tunica iruhande rwoba hari n'igihe pastor agira gutyo kaba ati ho abera mugenza muri kumubwira ati amahoro akiza gahita ugahita umufata amahoro oya no nse nyine binyere ko sitagore waje kugira ngo zamuhobe uzamubwira ati amahoro akimeze neza Ndiko nakubashe cyo umwe waje sinema kwakira. Icyo kunywa se ngiye kwema inzoga ibindi byose ndinywe. Hari fanta, hari ji, hari byose tushaka ni. Nta byashoka wabimvangiramo byose ariko ntacyo zamye agafanta nta kibazo. Chais. Sonya te fantasy ndi chais. Shaa ta hungiri. Niko. Shaa no avutamari kunyeganyega byabaye ni. Oya shareke byo. Eh. Akuzi ibazo mfite wowe. Akase nabakiri mugira ibibazo. Nibyo urukondereka. Zukorera kumeze kujyana ibintu bya burage burya rukomeje. Shabire. Nakunze umuntu none ubu byancanze byanansishije. Cyane none ibyo kumwera rwose. Ibyo kumwera. Mbo, ariko rero nubwo navuga nkina, ubona ari ibintu by'imikino, burya turiya tunakubwiye uburyo udukoresheje byabo. Oya sha, ibyo si by'umubyirumva byarya. Iyo mujama ndamukunda ntabyaze, natinye kubimubwira. Nawe ndakubwira ngo uko nabigenza, ukambwira ibyo kujya gusenga. Ariko rero kakara kubiye ko kumenya icyo akunda burya niyo turufu ya mbere abandi bakoresha. Muri se wakunda iki? Wari ari nkawe. Aba ari nkanjye se ufite sheri. Wemenye icyo umushinga wakunda nyine uwo mukundwa. Ubu nyine. Ese usanze rero nakunze. Uganye sha tuma abantu barota ku mpamvu. Umuntu arota areba se. Oya sha kandi. Sha ufite umushinga nyine ngere pe. Ni urugero naguhaga nanjye. Uko zinarinda ariko. Ntabwo sukamindira numva karyoshye iyo bigeze aho biryoshye mwese uko mfashije iki iriya nama ugiyeyo niyo shaka ikintu akunda numara kukimenya ugenda umwereka ko umukunda nyine ukora ibintu by'udukorwa two kumwereka ko umukunda umwegereze mbese muhure kenshi wazagira ahabone kumukunda ndumva iyo nama nakugira nzagerageza sinzi nimba bazabyemera tu ntabwo yabura kubyemera kuko ari ukwenda njye mfite uwanyu amahirwe nk'ayo ngayo nyabonye wanyemera none aha ndamufite na nivugiraga da sha urakoze kundema icyizere wenda igihe byazanavamo uzagerageza amahirwe ushobora no kuzasanga ahubwo unangurishe
cyangwa usanga ari nawe wasanga ari wowe ndavuga yeah ubonago wabyemera nanjye ndagoye ntawundi sawa tumva niba nuko bimeze bya bintu bikomeye ndakubwira njye nkakubwira ibintu by'ingenzi bifite agaciro kugira ngo twiyubake ubu bukene tubuvemo dore aka gasozi kose baratuzi urumva baranzi ko nta muntu ujya unsuzugura njye rwabukwiza ukose papa reka nkubaze ikibazo kuvana njye nkiri muto nigeze gusuzugura njye none se ni gute nkubwira ibintu kanga kubyumva none se kuki ushaka kwivana mu rukundo rwanjye ndimo ndakubwira nkubwira ikibazo dufitanye n'uriya mugabo naho mbaye kwa aka gasozi none nawe urimo urakomeza kunsuzuguza ngo uriya mukobwa ngo n'Angelique ngo naguzamureka ubu se wowe ukuna na mama hari umuntu byibuze wigeze aza kukubangamira wabumvaga wamureka yari igihe cyiza wa mwana we dore byarakomeye ntabwo bikiri ntabwo bikiri nka kera urakunda umwana w'umukire akenda kukwica akenda kukwimura kunda ugukunda kunda umwana munganya ubushobozi Nose ubona ubona Angelique abaye. Angelique? Angelique. Urongi Angelique nanone hano. Ariko kuki abana bo mu mutakemera guhanurwa. Angelique ndamukunda kandi ibintu biranizana. Hari urukundo si igundi kirana ya n'igi ki papa. None se reka nkubwire. Uyiteguye guhangana hejuru y'umuntu n'abantu abakobwa bari mu ikariti. Reba Sophie yukunda sa byonyine. Na nahuriye na karakajije ngo na Angelique. Ngo ukari umwana w'umukire. Erega n'ingi uziba cyane papa. Nose yubakira ariko ufite aho ugomba guhera wabyumvise nikimbangamira ndakwinginze twumvikane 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 nimba wumva ushaka kundenga ibyo ngibyo mugiri inama nanyo kugende muvugane ndakubwiye ngo sinzongere kumva Angelique mu matwi yawe urabyumva neza tangiye kurengera papa ngiye nkunda Angelique umutima wanjye nihuri ntahandi sibyo kandi icyo wakora ngo dutandukanye rwose Niwumva nkubangamiye uzambiye ni ngende nje mu rugo rwawe. Eh ni ka gasuzuguro kanyu. Ka gasuzuguro kanyu mutacyumva mwabana. Sinigeze ngusuzugura ha muto bwanye ariko niba ari kubihise mu ndanigende. Ubwo sha utangiye kunsuzuguza wacyana. Utangiye kunsuzuguza. Umaze gukura ndakureze none utangiye kunsuzuguza. Buretse ndaganira na nyoko. We na nyoko ubundi murambona ni niyo mpamvu musigaye munsuzugura. Mukansuzugura mukanesha umutwe iteka Amakuru se ho? Ni neza. Angelique arahari? Angelique arahari. Eh none se Imana kubyukirana se? Ashaka Angelique n'injira. Ashaka Angelique ariko ba witonze gatoya. Izi ko maze kunanirwa buri kanya kuzanza gukingura abantu. Bamuna marutu mu mwumuhoresha. Eh nta kibazo gene mumbwiye ko mushaka na. Ubura bugumya aho ngaho kugiye ngewe sibyo? Aha ngaha ntagari mu kiza abaza binjye kubabonye. Ngira ukamba nagari ko mbayo. Kwanza hano n'ikimenya njye. Turazana ariko rukamba subwo. Urabona utagumye n'akazi umva nkubwire sibyo hano hagira amasaha yo gukomanga ntago ari sisaha baho jaho zironeho urebye nyine ni wa mutipe kabisa umwe wibuhereza si wowe mutipe twana hanjye abatipe benshi ni uwuhe nta mutipe ugeza mukwirirwa muri sana uwuhe se ariko se mabuja nawe rwose ntukagoye ntukamire nka mwarimu Ubundi urebye muri iki gipangu ntabwo ndimbwa y'igipangu ndetse nkaba umutetsi ntanakoropa
angaro nawe anagire mu kizi naba nkuzi naba nakuzi uretse boss na mabuja gusa no bagomba kwinjira tabaje hanyu mu gipangu naho ngiye rukamba ngiye rukamba kambe nanagiye no mukazi yeshe yambi Yeah, where is it? Chat, where is it? Chat, where is it? Yeah, man. Yeah, when you are a show, I'm going to go to the house. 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 Oh,